Hey, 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 hey. Niba ushaka kumenya kuririmba, gucuranga gitari, piano, violin, umuziki wose, music. Iyo bavuze ngo music, ngo ngiye mba muri music, ni ibyo ngibyo. Dore ikintu cya mbere cy'ingenzi ugomba kubanza ukamenya, cy'ingenzi ugomba kubanza ukamenya. Niba utabizi, icara hasi ubyige, icara hasi ubyige. Ni ikintu bita major scale, kuririmba icyo bita amanota arindwi, ariya tujya turirimba muri primary. Sinzi niba mutaragize muyiga kera tukiri abana, barimbaga batya: do re mi fa so la si do si la so fa mi re do. Ibi ngibi bireba abacuranzi n'abaririmbyi. Ku mucuranzi noneho rero ava mu kubiririmba yarabifashe mu mutwe: do re mi fa so la si do si la so fa mi re do. Kubiririmba bikava aho ngaho ukajya no mu kubicuranga. Byaye n'undi kuririmba, noneho nabicuranga gute? Noneho ugatandukanya ibintu bibiri. Kuri gitari ni even na piano, hari icyo bita note n'icyo bita chord. Note na chord biratandukanye. Note, it's a single melody. Note ni single melody, ni akantu kamwe. Iyi ni note, ari nacyo bintu abasolisite bacuranga, ha? Bacuranga amasoro. Abasolisite bacuranga icyo bita amanote. Urumva icyo bita gucuranga amanota. Noneho hari icyo bita chord. Chord ni iki? Mbese nk'urugero nk'iyi ni do, ariko note do, noneho gikwereka do chord. Iyi ni chord. Hari nk'abantu bajya basearchinga nk'amanota kuri YouTube, akajya asearchinga amanota akabyita nabi, ngo wenda ngo seven, wenda ngo note, wenda ngo major scale, wenda ngo major ngo note nyine, agasearchinga nk'aho yabyise chord, akabyita note. Iyo ni mistake. Iyi ni note, iyi ni chord, eh? Mwana mwa note. Noneho ngiye kuririmba byanaririmbaga do re mi fa so la si do, nongeye kuririmba nanabicuranga kuri gitari. Ngiye kubivana mu kuririmba, muri make abaririmbyi ngiye kwigana. Muri kubyumva? Umuririmbyi uri kuririmba do re mi fa so la si do, ngiye kwinterpreta cyangwa se ngiye kwigana ibyo arimo araririmba. Kumva urumva, mu gihe utabyumvise ntiwanabicuranga. Twagiye: do re mi fa so la si do si la so fa mi re do re mi fa so la si do si la so fa mi re do re mi fa so la si do si la so fa mi re do. Urumva ko ndi gucuranga amanote nanayaririmba, nongeye no gucuranga amachord. Ni ukuvuga ngo apana kamwe kamwe, none ujya ufata chord, full chord, chord yuzuye, eh? Do, ubwo ni ya scale tugiye kuzamuka: do re mi fa so la si do re mi fa so la si do si la so fa mi re do re mi fa so la si do si la so fa mi re do. Uri gucuranga iki? Amachord, ariko ndirimba bya scale. Ubwo abaririmbyi barimo bararirimba, ndi kubigana, ariko before yuko mbigana mba nabanje kubyumva mu mutwe wanjye, mbivana mu mutwe mbishyira hano. Ntabwo mbivana aha ngaha mbizana mu mutwe. Miziki urabanza kumva. Niba indirimbo utabanze kuyiga ngo ubanze uyige, ntabwo ubasha kuyicuranga. Nyine urimo urashakisha ngo gatatu, ngo hano, ngo gatanu. Njye si uko nigisha miziki. Ngenda nkakwigisha uko baririmba. Kuririmba, umuririmbyi mwiza aba umucuranzi mwiza, ariko umuririmbyi mubi gucuranga biramugora. Ushobora kuba uririmba nawe ufite ijwi ribi, ariko ukaba wumva bino bintu: do re mi fa so la si do, nta kibazo, ijwi ryo barikora ni ibisanzwe. Ariko kuba utabasha kubumva ibi bintu, ibi ngibi ni amategeko y'isi. Do re mi fa so la si do, ni uko twize ngo rimwe, kabiri kugera ku icyenda na zeru, zeru kugera ku icyenda. Wakwandika rimwe, wakongeraho zeru, bikabyara 10. Ubwo ni nka chord muri make, niko nahita ngusobanurira. Ubwo 10 ni chord, 1 ni note, 5 ni note, 9 ni note, ariko 100 ni chord. Kubyumva? So urumva rero, utazi kwandika 1, ntabwo ntugatekereze ngo se ngo 1 yavuye hehe. No, iyo 1 nuko twayisanze. Numara kumenya kuririmba bino bintu no kubivuga gutya, uzanshake, nzakwigisha uko bacuranga neza mu buryo bugezweho, style zigezweho. Ha si ha, nzakwigisha pe, ni ukuri. Injyana zose, style zose, ama reggae music, eh? Style zose.